Yesu ashimwe cyane mwene data ndakwakiriye kandi ndagusuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Iki ni cya gihe cyacu Youth Time Revival, urubyiruko ni igihe cy'ububyutse. Nta kindi turi kuvuga, ni ububyutse mu rubyiruko, ni imbaraga zima, imbaraga z'umwuka wera muri twebwe, kandi birashoboka cyane, kandi turi kugenda turushaho kubibona ko bishoboka. Jambo ry'Imana uyu munsi Imana ishaka kuvugana ngo iki natwe. Iki cyumweru ni ikinyoma, turi kureba ibinyoma biba hagati mu bantu, turi kurwanya ibinyoma bikorera hagati muri twebwe, ibinyoma umwanzi w'ububyutse. Nta kindi tugiye kuvuga rero, turebe mu rwandiko rw'Abefeso igice cyaho cya kane murongo wa 25, hari ijambo rivuze ngo nuko mwiyambura ibinyoma, umuntu wese avuga n'ukuri na mugenzi we, kuko turi ingingo za bagenzi bacu. Amen. Imana ishimwe kubw'ijambo iduhaye. Ni ijambo ryumvikana mu buryo bworoshye kandi busanzwe, ariko nagira nkubwire ngo ni ijambo rikomeye kandi ritangaje. Ikinyoma, ukuri. Ukuri ni ijambo dukunze guhura naryo kenshi, ariko kandi ni ijambo ryatunaniye ku rwego rutangaje kuba mu buzima bwaryo. Kubivuga biroroha, ndetse no kubitekerezaho uba wumva bishoboka, ariko nagira ngo ngirenge ikintu gitangaje: kuba mu kuri kuzuye byaranze. Ariko Imana yongeye kutwibutsa ngo iki uyu munsi, ariko Imana yongeye kuvugana ngo iki natwe uyu munsi, yongeye kuvuga ngo twiyambure ibinyoma, twambare ukuri. Yesu ashimwe cyane. Umwuka w'ikinyoma nta kindi kijya kiwica muri wowe, nuko wongera ibihe by'ubusabane bwawe n'Imana. Yene data, nta kindi, umuti umwe wonyine ushobora kunywa ukirukana ikinyoma, ururimi rubeshya, kwa kubeshya kugutungura, kwa kubeshya uhura na kutaguteguye, bwa buzima bwawe ujya uba mukisanga uri kurema ibintu kandi rwose by'ibinyoma. Niba ushaka ko ubu buzima busezererwa muri wowe mu mutima wawe, nta kindi kintu wakora. Ukeneye kwitoza kugendana n'Imana, ukeneye kwitoza kuba mu busabane n'Imana. Imana ivuganye natwe uyu munsi ngo twiyambure ibinyoma, umuntu wese avuga ukuri na mugenzi we. Ukuri kwarakunaniye kukuvuga, wananiwe kugendera mu nzira z'ukuri, wananiwe gukorera mu kuri, wananiwe guhagarara mu kuri, reka nkubwire, wiruha cyane utekereza izindi nzira. Inzira ni imwe Imana ivuganye nawe: ongera ubusabane bwawe n'Imana. Ni gute ukwiriye kongera ubusabane bwawe n'Imana? Imana na handi ikeneye guhurira nawe, ni mu mutima wawe. Imana ikeneye ko wemera imitekerereze yayo. Nagira nkwibutse, Imana ivugana nawe buri munsi. Nagira nkwibutse, Imana igusura kandi kugenderera buri mwanya. Imana iba yiteguye kugira ibintu izana mu buzima bwawe kandi bihoraho. Imana irashaka ngo ibyo bijya bikwiba bikakujyana kure y'ibyo yakuzaniye, nibyo bijya birangaza imitekerereze yawe bikakwinjiza mu buzima bw'umwijima, ubuzima bwuzuyemo ikinyoma. Ariko nuhe muti ushobora kugukura muri ubwo buzima? Nuko ufungura umutima wawe. Haleluya. Ufungura ibitekerezo byawe, Imana ishimwe, ukemerera Imana kandi ukitegura kumva Imana, ukitegura kumva ijwi ry'Imana, ukitegura kumva icyo Imana ivugana nawe kuri buri kintu cyose kijya mbere mu buzima bwawe. Iyo ni imyitozo ishoboka. Biratangaje cyane. Ntabwo abantu benshi bigeze bemera Imana ngo bemerere Imana kandi ize ibe mu buzima bwabo bwuzuye, igende ibe mu gace ka buri buzima. Ariko ikinyoma ni iki cyakirukana? Nuko wevita Imana, nuko utumira Imana mu buzima bwawe ukabufungura bwose. Uri kuganira n'inshuti zawe ukaba ufunguye umutima wawe. Haleluya. Kugira ngo uganire ibintu Imana ishaka kuganira. Uri kuganira n'abana, uri kuganira n'imiryango, uri kuganira n'abakomeye.
ugafungurira umutima wawe kugira ngo uze kuza kuvuga iby'Imana ishaka, kandi uze kumva kumva neza nimba ibyo uri kumva ari iby'Imana igize gute ishaka. Ibyo ngibyo ni imyitozo Imana ishaka ko dukora, kandi imyitozo izatuvana muri uwo mwijima w'ibinyoma ikatwinjiza mu mucyo, ikatwinjiza mu kuri. Hanyuma gukomeza gukora iyo myitozo, uwo nguwo ni wo mutima Imana ishaka ku ambasaderi bayo igiye gukoresha muri iki gihe cy'ububyutse. Ni umutima wamaze kuba mu busabane budacika n'Imana. Ni nayo mpamvu Imana umuti duhaye ni umwe, nuko dutangira kwitoza, dutangira gufungura umuyoboro w'ubusabane mu mitima yacu n'Imana. Bizazana ukuri, bizazana kuba inshuti n'Imana, bizasaba kumenyana n'Imana, bizasaba kuba umuntu Imana ifitiye icyizere, kuko uhora kuri network idacika, kuko aho Imana igushakiye irakubona. Uzaba intumwa nziza y'Imana, kandi uzaba umuntu uryoheye Imana ku rwego ibikenewe byose Imana ishaka gukora izabigufite nk'umugende. Imana iguhe umugisha, Imana iguhe imbaraga zo kubaka ubusabane bwawe n'Imana. Ubusabane bwo mu mutima nibwo bwonyine bwabasha kwirukana ikinyoma mu buzima bwawe. Kubeshya byarakunaniye, akira umuyoboro wo kwinjira mu busabane budacika n'Imana. Ndakubwiza ukuri mwene data, ndakubwiza ukuri mushiki wanjye, ikinyoma kizimuka, ikinyoma kizava mu mutima wawe kigende cyirukanke. Imana iguhe umugisha rero, Imana igendane nawe, Imana igufuike muri uyu munsi, wakire presence y'Imana, wakire kugendana n'Imana, wakire kumva Imana, wakire kuvugana n'Imana kuri buri kimwe cyose, uze kwemerera Imana mubane, mugendane. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.